ingabo z'Abarusiya ziri hano hasi muri Black Sea zirakubise zirashwanyaguza ibintu byinshi cyane hano muri Zapolizizia zirahava zerekeza no muri Nikopolo ahangaha zirahazengereje ndaje nkubwire ibyo zangije mu mujyi wa Zapolizizia ndetse na Nikopolo noneho ubundi mubanze mwumve neza ibitero uko byari bimeze. Yes, ndagusuhuje nanone ngo ayikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese aho tugiye kubana namwe muri aya makuru nanone ndizera ko mwese mwari mwamaze kuba tayari mufite inyakira amajwi zanyu noneho ubundi tubashe twijyanire muri aya makuru atari ivumbi tubagezaho umunsi ku wundi n'amasaha ku yandi twebwe tuba turi tayari aya na makuru tugezeho kano kanya nanone dushaka kuba tugutanga riza byihuse cyane ingabo z'Abarusiya ziri hano hasi muri Black Sea zirakubise zirashwanyaguza ibintu byinshi cyane hano muri Zapolizizia zirahava zerekeza no muri Nikopolo ahangaha zirahazengereje ndaje nkubwire ibyo zangije mu mujyi wa Zapolizizia ndetse na Nikopolo noneho ubundi mubanze mwumve neza ibitero uko byari bimeze ngo wayikaze wewe tugiye kubana nawe muri aya makuru atari ivumbi kuri Rwanda Paparazzi TV ndabemera cyane ndetse niba mwamaze ku namwe muri tayari abari mu Burayi muri leta z'ubumwe za Amerika mu mugabane wa Afrika mushobora kuba muri Mozambique cyangwa abandi muri Zambia mu Burundi Kenya Tanzania Uganda tutibagiwe na LDC mwese tubahaye ikaze bavandimwe nimuze twibanire muri aya makuru atari ivumbi noneho ubundi tumenye byinshi tuba tutari tuzi niba mwamaze gufata nyakira amajwi zanyu namwe mukaba mwabaye tayari reka tubanze turebe ukuntu bimeze muri Zapolizizi ingabo z'Abarusiya ziri hano muri Black Sea zikoresheje za kiriba mizairo noneho ubundi barabasha gukubita uyu mujyi wa Zapolizizi barawangiza basenya amazu akabakaba umunani yose amaze kwihirika hasi ni ukuvuga ngo ingabo z'Abarusiya nubwo zigabye ibitero hano muri Zapolizizia mu byo kuri ntabwo baratangaza kugihe ku ruhande rwabo ibyo bashakaga gukubita no muri Zapolizizi kuko mu kureba turabona bakubisa inyubako zisanzwe za leta ndetse n'inzu yindi yaribagamo yakoreragamo supermarket ndetse nanone hakaba hariho n'iyindi nzu isa naho yakorerwagamo ibintu bya sport ni hano muri Zapolizizi mu murwa mukuru waho nayo ahangaha niho hakubiswa amazu ayandi mazu agiye agaragara ko yakubiswe ntabwo turamenya neza ngo ni ibiki byakorerwagamo ariko muri zino nzu zose zigiye ziraswa harimo abantu bakomeretse hakaba n'abandi batanu babashije rwose kwasiga ubuzima ntabwo basenye inzu nk'izi ngizi ngo noneho habure abantu bashobora kuba bari mu nzu barimo bibalanse cyangwa se baniruhukira nk'abo ngabo iyo ziguye zirabahitana byanze bikunze si hano gusa ibitero bibaye ahubwo nanone byahise bikomereza handi hantu hitwa Nikopolo ndibaza ko Nikopolo twari tumaze igihe kinini tutarimo kumva ibitero biyigabwaho nyuma y'uko twagiye tukumva mu minsi yashize nayo bagerageza kugenda bayataka ariko Nikopolo bahereye kuri sitasiyo y'umuriro kubera ko iki gice cya Nikopolo cyari gifite umuriro wacyo kiwukura hano kuri inyanja ya Dnipro binge imanuka iva za Kherson igahita izamuka na za Zapolizizi ikazanakomeza ruguru muri Dnipro-Tovski hose ni urebye umuriro uva ahangaha muri Nikopolo niwo ushobora kuba wagaburiraga ibyo bice byinshi cyane bajya kugenda begerana rero kugeza ubu icyitwa umuriro ntabwo kikihabarwa rwose ndetse n'amazi ni ukuvuga ngo ingabo z'Abarusiya zari zakoze tageti zizi neza amakuru ziyafite aho zigomba guhita zikubita amamizayiro noneho ubundi bakabasha kuba babakuye ku mata ubungubu rwose bakaba bagiye kujya bagerageza kunywa amazi bagiye kujya banywa amazi y'ibiroha bitewe na ya yandi bajyaga bikurira ahantu bitagishoboka yuko bazongera kujya babona amazi meza umuriro wo nisakirirego biragaragara ko utazanagaruka vuba ni ukuvuga ngo umurusi yari yawukoreye tageti nyuma yuko
ko ahakubise ikintu cyitwa ibibombe. Turacyashakisha ku murongo umuvugizi w'ingabo z'Abarusiya ukunda kugerageza akava yakatutangariza uko ibintu bimeze, ariko ntabwo tureba kumubona ku murongo. Nahamagaye ndahamagara ngo numve ako yabasha kumbwira kuri aya makuru, ariko pepepepe nta kintu araba gusubiza. Ubwo ndabaza bari muri comment aho mugiye kujyaho museke mutekereza yuko jyewe noroheje ntashobora kuvugana n'umuvugizi w'ingabo z'Abarusi. Nta mwanuzi wemerwe waberega, ndabizi muhora munca amazi muvuga ngo sinabasha kuvugana n'umuvugizi w'ingabo z'Abarusi. Bose tuvugana nabo n'uwa Ukraine, bose turavugana ndetse na Zelensky Nazerenzike nawe turavugana. Ibingibi ntabwo ari ukubabeshya, ni ukuri. Rero mwebwe niba mukeka ko mbabeshya, mufite ikibazo gikomeye cyane. Aho bari buzire buretse we bakampa amakuru bambwira impamvu kibarashe muri Nikopolo ndetse na Zapolizizia, jyewe ndahari gatanu kuri gatanu kugira ngo nze gukomeza mbakubite ikintu cyitwa ama update iyo tugenda twikurira hano mu kibuga cy'imirwano muri Ukraine. Jyewe mba mpari gatanu kuri gatanu, iyo buri gihe mpora mbabwira nti mujye mugerageza mutube hafi ndetse mudushyigikire. Ubundi ikintu cyitwa amakuru n'udukuru muzajya mubisanga hano hano kuri Rwanda Paparazzi TV. Ngayo nguko rero, mboneyeho nanone kwifuriza abataramu bacu umwaka mushya muhire wa 2023 tuzawugendanemo neza. Mwese mwese ubundi ntihazagira urwara, uzarwara Imana izamukize, ndetse tuzawinjiremo fresh nta kibazo na kimwe twigeze duhura nacyo. Reka twihute cyane tujye mu yandi makuru w'iteka nakomeze aguhezagire. Microwave narabikubwiye ko microwave ari umuturanyi wa Kherson, ndetse cyane cyane nubwo ingabo z'Abarusiya zakomeje kujya zibasira uyu mujyi wa microwave, zabonaga ko ari umujyi ukomeye cyane kandi zinawukeneye, zigeze no gushaka kuba zishaka kufata, ariko biba rwose ibintu bikomeye cyane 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 kubera kugabanya uyu mugezi wa Dnipro ugiye utandukanya microwave na Kherson ndetse na Militopol. Bijya bigorana cyane kuba wakwambuka aya mazi ugahita wajya mu yindi ntara. Byoroshye cyane kuko kenshi cyane usanga izi ngabo nazo ziba zarahashize uburinzi bukomeye cyane, bitapfa kukorohera kuhagera uko wishakiye. Drone ebyiri za kamikazi zari zifite tageti yaho zashakaga kurasa hano muri microwave, kandi koko nubwo zaje ari ebyiri, imwe niyo yabashije gukora igikorwa icyo abanya Ukraine bise ngo nicyo ubugizi bwa nabi, ariko kandi zikaba zanabikoze. Iyo ngiyi imwe yaje ikakora akazi. Aha ngaha muri microwave tuhasanga icyo bita terminal oil, ni ukuvuga ngo ni nk'uruganda rwa oil rwahakoreraga hanga ndetse ruhari. Byanze bikunze izi drone, iyi drone imwe yakoze target rwose ihakubita kabombe ka danger. Noneho ubundi ku ruhande rukorerwamo abakozi bagerageza kugenda mega bakora muri runo ruganda rwa oil, ni ukuvuga ntabwo bakubise uru ruganda neza neza ku mutima warwo aho ahaba hashobora guteza ikibazo, ahubwo bakubise inyubako zigiye zikorerwamo imirimo yarwo hano muri microwave. Barazikubita rwose ziragurumana, ariko abatekinisiye n'abandi bazi uko uru ruganda rwubatse nyuma baje kuza ndetse na meya w'uyu mujyi baza kureba ibintu byangiritse kuri uru ruganda. Byakubisweho bombe zikoreshejwe na drone z'Abarusiya zari zoherejwe kamikaze drone, noneho bagiye kubona basanga rwose ari inyubako nyinshi cyane zirimo amabiro ndetse zirimo n'ibindi bikorwa bigerageza gusunika iyi uru ruganda rwa Termin Oil, noneho rubasha kuba nta kintu urwo rwakomeretseho cyane, ahubwo inyubako zose zirukikije nizo bakubiseho izi drone, nizo bakubiseho iyi bombe, noneho iyigiraho ingaruka. Muri microwave ntabwo hari haherutse kumvikana ibitero by'ingabo z'Abarusiya, kubera ko hagiye habaho kugenda babigiza inyuma cyane cyane kuva hafi na hano muri microwave.
dore ko imijyi myinshi yo muri Kherson yagiye ifatwa n'ingabo z'abanya-Ukraine byashoboraga kubafasha cyane kuba bakwihuta kugera ku kintu babaga bagambiriye guhita bakora kubera ko byabaga ari hafi cyane begereye umugezi wa Dnipro. Nakwibutsa ko umujyi wa abasirikare b'Abarusiya bari barimo ndetse biborohera no guhita barasa byihuse cyane muri Mykolaiv ni umujyi witwa Kanovka. Uyu nguyu wa Kanovka nakubwiye ko wafashwe n'ingabo z'abanya-Ukraine babarije kuwufata ubwa mbere Abarusiya bawubirukanamo. Hanyuma ingabo z'abanya-Ukraine ziragenda zirya pompage bimwe birenze ukwemera ziravuga ziti dusubireyo. Nubwo bagarutse nanone barongera nabo barayibambura. Ubu ngubu abarusiya bari mu mujyi witwa Nova Kanovka. Rero abanya-Ukraine bo bakaba bari muri Kanovka. Ni imijyi urebye ijya kwegerana ubungubu kuva barabakuye muri Kanovka. Ni ukuvuga ngo ntabwo bari bakibasha kuba bashobora kohereza ibibombe cyangwa za mizayiro mu mujyi wa Mykolaiv, kuko Mykolaiv byo rwose ntabwo ari kure cyane no kuva hano muri Kanovka cyangwa se kuva mu mujyi mukuru wa Kherson werekeza muri Mykolaiv. Ntabwo rwose ari kure. Amakuru aturuka aho ngaho muri Mykolaiv, meya yavuze ko babaye bahagaritse ingendo z'ibintu byinjiraga biva Odessa bikomeza kwinjira muri Mykolaiv, ngo bababwiye yuko baba bahagaze bakabanza bakareba ibitero by'indege ziri gukorwa n'Abarusiya bakareba aho biri kugana, ngo ejo batazaba bari kwakira ibintu biva ku cyambu cya Odessa bigakomereza muri Mykolaiv bakazabitega cyangwa ukabona babikubiseho amabombe. Bababwiye ko baba baretseho gatoya kugira ngo bo gukomeza kubyohereza babikuye muri Odessa babanze barebe ikirere ukuntu kimeze cyangwa se nibahabwa go ahead na Kiev bazabashe kuba bakomeza kubijyana. Ariko bari babasabye ko aho byari bigeze ko ariho byaba bihagaze kuko bohereza ibijya hanze ndetse bakanakira n'ibindi biva hanze muri Ukraine. Murabizi ko iyi poti ya Odessa kugeza ubu ngubu ariyo Ukraine irimo irakoresha kubasha kohereza ibyo kurya ndetse no kwakira ibindi. Ni ukuvuga ngo niho hantu mbega hemejwe ndetse ariyo poti nini cyane ubu ngubu abanya-Ukraine barimo gukoreraho, ari nayo mpamvu bavuze ngo yenda nabyo ntibabyizeye yuko izi drone ziba zidashobora kuba zasenyagura ibintu bimwe biri kuza. Bati nimureke turye turi inenge ndetse tubanze turebe yuko umutekano ugomba kugaruka yenda noneho tubone gukomeza akazi nkuko bisanzwe. Ego rero reka tugaruke mu kanya, jyewe ndaje mbatigitira yandi makuru witeka baheza gere.